Za ndani muri APR FC harimo amakuru ateye gutya. Muri APR FC, nyuma y'uko umutoza Darko Novic atanze amagambo akomeye cyane ku musore Mamadou Sy, aho ni nyuma y'uko yari yakoze impinduka ku mukino wa Kiyovu Sport, akazanamo umusore Tuyisenge Arsene kandi afite umusore Mamadou Sy atavunitse, atagwaye, nta kibazo afite. Tugiye kuri hamwe, ese ibi byasize umwuka ki hariya i Shyorongi kabisa, muri camp? Ndajya mbabwire ngo ndababwira operation uko yatangiye, ubundi uko byatangiye kabisa. Tugiye kureba hamwe ese uyu mwuka wa Darko Novic ndetse n'umusore Mamadou Sy kugira ngo atamushyira mu kibuga kandi nta kibazo afite, ese byagenze bite? Aho nyuma y'uko yari yaratangaje n'amagambo akomeye cyane mu kiganiro n'itangazamakuru nyuma y'umukino w'ikirarane yari yahuyemo na ekipa ya Kiyovu. Icyo mbashishikariza ni ukanda subscribe, mureke twifatanye n'abafana ba APR FC. Ndabahize ni abasportif kabisa. Abafana ba APR FC ni bamwe mu bana beza, muba mukeneye amakuru meza cyane, bakeneye amakuru update kuri ekipe yanyu, mukamenya ngo ese ekipe yacu ihagaze gute. Tekereza twese twifatanyije tuganda subscribe kuri iyi video, uko byaba bimeze, uko byaba biryoshye cyane. Iyo ni avantage ku umusore wanyu no kubashakira amakuru cyane. Tugiye kubyinjiramo za ndani. Nababwiye ngo njye bafite amakuru atariho ivumbi, njye bafite amakuru atandukanye n'ay'abandi, amakuru adasanzwe cyane. Reka dufate akanya gato tubanze tukande subscribe, ubundi tuze tuyacecambuye kabisa. Twagiye. Nizere ko mwashoje ukanda subscribe. Reka twikire muri iyi nkuru, operation ubundi uko byatangiye kabisa. Reka nitereke mugani wa ba basore banyu kabisa. Uko byatangiye hari ku mukino wa Polisi Football Club kabisa. Uyu mukino APR FC yarawunganyije kabisa n'umukino w'ikirarane wari wabaye mbere ho gato yuko bakina derby ya Rayon Sports ndetse na APR FC. Uyu mukino APR FC yari ifite ubushobozi bwo kuba yawutsinda cyangwa se wari uri mu biganza byawo. Uyu mukino waje kubonekamo penalty, bayihereza umusore Mamadou Sy. Mamadou Sy ayitera rwose yabyoroheje cyane penalty, umuzamu wa Polisi abasha kuba yayifata. Ibyo ngibyo byakereye umwuka mubi cyane, ariko ngira ngo nabyo byatumye umutoza Darko Novic mu gice cya kabiri uyu musore amugarura, yamukuyemo kare kare, yari yamuvanyemo cyane. Ibyo ngibyo ariko nabyo bituma umukinnyi rwose icyizere gisa nkaho kimanuka. Tuvuye kuri ibyo ngibyo, nyuma y'uko umukinnyi Mamadou Sy yarahushije penalty, ubwo urumva ni agahinda gakomeye cyane kuri ekipe ndetse n'umukinnyi nawe tutamusize. Ariko barabyoroheje cyane nyuma y'uko bari bazi ko bafite umukino ukomeye cyane na Rayon Sport. Nyuma y'umunsi umwe, hari kuwa kane, biganira, bariyunga, bafatana akaboko rwose, bavuga bati: "Reka dusenyere umugozi umwe, tube twabasha gukina derby turi pozi kabisa, tumeze neza." Bariyunga, umutoza Mamadou Sy ndetse n'umutoza Darko Novic bariyunga. Bamaze kwiyunga baza muri match ya Rayon Sport kabisa, umwuka ari wose, umwuka umeze neza cyane, nta kibazo na kimwe bafitanye. Aho baza ku mukino wa derby, hari kuwa gatandatu kabisa tariki 7. Uyu mukino wakereye ibintu byinshi cyane hari i Shyorongi, ni amakuru ataramenyekanye ariko za ndani namenye. Ariko ni nyuma y'uko Mamadou Sy yagiye gushyira ibitego bitandukanye, umutoza ngo utarabyishimiye cyane, ngo iyo ubonye occasion ntuyitsinde, ngo agahinda karamwica cyane. Hari i Shyorongi ntago amakuru aba asohoka cyane, ntago ibintu bitajya bivugwa cyane, ariko ndagira mbabwire ngo Darko Novic ntago yishimiye uburyo uyu musore yahushije ibitego, uburyo uyu musore ngo ni Mamadou Sy yagiye ahushamo ibitego. Umutoza muri iyi minsi yakoreshaga imyitozo, ngo byaramurakaje cyane, bikereya no kuba kuri match ya Kiyovu Sport ya ikirarane, uyu mutoza Darko Novic atazana umusore Mamadou Sy, abantu birabatungura kubona abanjemo Tuyisenge Arsene, kandi twari tuzi ko Tuyisenge Arsene ajya asimbura. Ibi ngibi ngo byatewe n'uko umutoza Darko Novic atishimiye uburyo Mamadou Sy yari yakinye ku mukino wa Rayon Sport. Ibi ngibi biri gutuma muri camp hariya rwose umwuka we hagati ye na Mamadou Sy ntago umeze neza cyane. Umwe arakora imyitozo n'undi agatoza, nta kintu bavugana, nta birenze aho ngaho. Ni nyuma y'uko nk'uko nabibabwiye mu kiganiro n'abanyamakuru, baramaje bati: "Se kubera ikibazanye umusore Tuyisenge Arsene kandi ufite nimero 9 wawe?" Aho umutoza amagambo yatangaje, uyu mutoza mu kiganiro n'abanyamakuru yavuze ko ngo yabaje umwe mu banyamakuru ati: "Se wowe umukinnyi ko wamubonye kuri derby, wabonye yarakoze iki?" Ariko ibi ngibi bituma abakinnyi barabyumva kenshi na kenshi. Ibi ngibi biharassinga umukinnyi, biramwica cyane. Iyo yumvishe umutoza nta cyizere amufitiye, biba bisobanuye ko no kumubanzamo kabisa ari ibintu bigoye cyane. Ibi ngibi rwose abakinnyi barabyumva, ariko urumva ko iyi technical mental, umukinnyi kabisa niba agezeho kuba dusoza, icyo nabwira ni uko kabisa muri camp rwose ibintu ntabwo bimeze neza cyane. Mwibuke gukanda subscribe, ariko tuzagenda tubagarukira n'ayandi.